muhamba satani umujogonyoka muvuna muheta muhambirwa umunigwa akamanika mu mugozi uba badukoreye iki ananya dazani ngira umutantu na Maria butazani peri hanyuma nuko ambero byumvise durinda yabari fry yanjye mu cyakoze irama kuva navuka nubwa mbere nagize ijoro ryiza nka ririyo ndashe ndagushuje ariko kandi mbanje no kuhiyanganisha wabyutse umva makuru y'incha mugongo umva yuko bamaze kugenda n'ahantu namwe muzongera guhurira ukundi icyakoze nugira amahirwe n'imbaraga zo kureba mu isanduku cyangwa se serikeye imibiri yabo izaba yashyizwemo nibwo izabasha kongera kubateraho akajisho amarira azaba ari kugwa azaba ari menshi cyane rimwe uzanyuzamwo upfuka ikiganza mu maso kubira uzaba ufite ubwoba bwo kubareba uzaba ufite ubwoba bw'ahantu bagiye ariko ndagukomeje ijambo rya nyuma muheruka kuvugana buri kanya uri kongera ukayisubizamo muri telefone yawe ugasoma ubutumwa yakoherereje ukareba gahunda mwari mufitanye ahantu heza mwari kuzasohokera ibyo yari yarakwemereye yarataraguhanyiri na rimwe ineza wari utaramwitura yari yarakugiriye ibibi wari waramukoreye ariko ukaba wari utaramusaba imbabazi cyangwa se akaba agiye utamusabye imbabazi naka na gato wibuka bwa nyuma guhobera wibuka bwa nyuma aza kugusura wibuka umubeshya yuko hari icyo ugiye kumukorera ariko ntugikore yewe ariko kandi ukaba urubizi neza yuko idini umurimo ryo kuzabikosora uri rwagati cyangwa se uri bugufi kukuba wabikosora ariko ntabwo byakunze inkuru y'incamugongo irababaza itera marira itakariza umuntu icyizere akumva yuko ubuzima no kuba gihumeka nta kintu busobanuye kubura uwawe birababaza nyine yewe no kubura umuziranye ubwabyo nabyo ni ibintu bitoroha umuntu mwagendanaga ejo mu modoka utwara nimero ye ya telefone mu gitondo wagiye kumva umva ubutumwa bukurikira message ya kabiri yari yarakwandikiye akubwira yuko yageze mu rugo amahoro abantu bahita bakubwira yuko yashizemo umwuka mwiriwe ariko cyangwa se nimuraho ndabakomeje mwebwe mwese mwinjiye muri uyu munsi abanyu bagiye kandi mwari mukibakonze reka nguhe ikaze kuri Kigali Line News kumbuga nkoranyambaga wakomeje gukurikirana amakuru ari kugenda cicikana stati za WhatsApp Facebook Twitter Instagram n'ahandi hatandukanye uri kubonaho amafoto y'abantu bari bafite igikundiro ariko bacitse bagenzi babo cyangwa se bamaze gutandukana uzi umugore w'ikimenya bose cyangwa se umwe mu bantu bari bazwi ku butaka bw'u Rwanda muri sinema witwa Nyiramana uyu nguyu ntabwo akiri guhumeka umwuka w'abazima buri wese yavuze ngo rest in peace Nyiramana cyangwa se uruhukire mu mahoro gusa ariko kandi ntabwo ari wenyine wagiye benshi cyane baba batabarutse warubizi yuko mu masaha make yatambutse abantu bagira kuri batandatu bose bapfiri icyarimwe ni mu manuka y'imodoka yari itwaye abantu bagira kuri 12 ese ntufite ubwo butekereza yuko haba harimwo uwawe byose ugiye kubyumva kuri Kigali Line News ariko kandi buri wese uri buze kumva aya makuru agasanga araho ahuriye nayo ndabakomeje icyakora ndabasezeranya yuko gupfa ari inzira yacu twese ntabwo tuzisaha n'igihe tuzacira muri inzira ariko byanga byakunda ucamo none nkayicamo ejo undakankurikije ubundi cyangwa se hakaba nubwo tugendera rimwe gusa ikingenzi ntabwo ari ikingiki ikingenzi ahubwo ni usize nkuru kimusuzi wakoze iki ku buryo nugenda tuzavuga ngo runaka yari ungenzi kuri twebwe reka duhere ahangaha imodoka yari itwaye abantu 12 yataye umuhanda ubwo yari igeze mu murenge wa Kigali aha ni mu karere ka Nyarugenge batandatu muri bano bantu bari bayirimo baje guhita basiga ubuzima batanu barakomereka ku buryo bukomeye cyane yewe abantu bakaba bari kwibaza niba tutari buze kongera gukomeza kumva inkuru mbi y'incamugongo yuko hari undi waba atakaje ubuzima muri aba bantu bamaze gukomeka ndetse banamaze kugezwa kwa muganga iyi mpanuka yabereye mu muhanda ugana ahitwa Norvege ahagana saa yine n'iminota itanu z'amanywa yo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya kabiri nzeri 2023 umuvugizi w'ishami rya Paris rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Rene yabwiye igitangazamakuru igihe turi gukesha aya makuru yuko iyi mpanuka yatewe n'uko umushoferi yataye umuhanda yagize ati nibyo koko bapfuye abantu bagera kuri batandatu hakomereka batanu mu buryo bukomeye cyane umwe niwe wavuyemo ari muzima cyagitangaza abantu bakunda kuvuga yuko byanga byakunda agasozi kazarimuka ariko akazasigara umuntu ugomba kuzabara inkuru y'ibijyanye n'ako gasozi yavuze yuko iyi mpanuka yanatewe no kutaringaniza umuvuduko w'umushoferi warutwaye iyi modoka
Kaboneka yakomeje agira ati hashobora kuba habaye ko kutaringaniza umuvuduko kubera yuko hariya imanuka yabereye haracuramye cyane. Uko kutaringaniza umuvuduko rero bishobora kuba byaturutse ku zindi mpamvu tutaramenye neza, kuko hari ibibazo byinshi bishobora gutuma umushoferi ata umuhanda kariya kageni. Abantu bari bari mu modoka yakoze impanuka ni umuryango umwe warugiye gusura bene wabo batuye mu karere ka Kamonyi. Urabyumva neza, bavaga Inyarugenge barazamuka basatura umusozi wa Mo Kigali. Ivatiri bari barimo baratambukana muzi hacuramye cyane ku gipimo kiri hejuru hano Norvege. Ubwo ni ku bantu bazi kano gace, yewe nibuzi umukinnyi wa filime bita Ndimbati bamanukaga berekeza mu gace ko kwa Ndimbati kugira ngo nkorohereze niba utembera aka gace kayitwa Norvege gusa mu murenge wa Kigali. Abantu baterera uno musozi cyangwa se abantu bakunda gucisha ibinyabiziga muri uyu muhanda, ntekereza yuko uri mu hantu habiri mu mujyi wa Kigali hashobora kuba hakanamye cyane kurusha handi kandi hafite ubutumburuke buri hejuru, yewe ngo n'urugendo kabari rurerure cyane kuryo biturushye naka na gato kuba wacishamwe ikinyabiziga uri ku muvuduko uri hejuru. Yewe tunarike kuba uri ku muvuduko uri hejuru haramutse hagize inkumye nano ikubangamira mu rugendo waba urimo muri uyu muhanda. Abantu bakunda guhamya yuko ibintu bitakoroha naka na gato. Uyu muryango birasa nkaho wendaga kuzima, reka tubabwire ngo Imana ibakire mu bayo kandi ubwo abarokotse n'ukuri mukomere kandi mukomeze no gukomera. Icyakora babashije kwicika bari mu bantu bazinjira mu mubare w'ababasha gutanga ugukomera n'imbaraga z'Imana. 12 batandatu bagapfa, abandi batandatu bagasigara, abasigaye hari icyo biba bisobanuye. Tukwiye kubitindaho Imana ibakire. Reka dukomereze kuri aya makuru y'akababaro twinjire muri sinema nyarwanda rwagati. Niba ukunda gukurikira filimi ya Seburikoko, Nyiramana wakunze kumenyekana muri iyi filimi nk'umugore ukunda kugira amahane yamaze kwitaba Imana. Ubusanzwe bamwita Nyakubyara Chantari azwi nka Nyiramana muri filimi ya Seburikoko. Yitabye Imana azize uburwayi, bivugwa yuko yari amaranye iminsi rwose cyangwa se ngo indwara yari yaramaze no kumufata kera. Amakuru agera mu itangazamakuru nuko Nyiramana yitabye Imana mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 2 Nzeri umwaka w'2023 azize uburwayi yari amaranye igihe kinini cyane. Nyiramana yamenyekanye cyane muri filime ya Seburikoko, icyakura akaba yaranciye mu zindi filime zitandukanye zirimo iyitwa Ikigali si Ikigoma. Avuga rero uko yinjiye muri Seburikoko, Nyiramana yigeze kuvuga yuko yabifashijwemo na Niyitegeka Graziane uzwi nka Papa Sava cyangwa se Seburikoko cyangwa se Sebu. Yewe uyu nguyu ni nawe producer cyangwa se we mubwiza tunga wihishe ibijyanye no gutunganya iyi filime ya Seburikoko. Mwijwiye Nyiramana yaherukaga kwivugira ati Seburikoko yarasanzwe anzi kuko twakiranye muri zirara zishya, rero ubwo bampitagamo byaranyoruhiye kuko twari dusanzwe tuziranye rwose. Nyiramana ni umwe mu bakinnyi b'imena bamamaye muri filime ya Seburikoko iri muzifite izina rikomeye cyane mu ruganda rwa sinema nyarwanda. Uyu mugore rero yitabye Imana azizi uburwayi. Icyakora n'umwe w'abantu batabarutse muri iki cyumweru twinjiyemo agasigira amarira umubare munini w'abanyarwanda. Reka tureke ubuhanga yagaragazaga muri iyi sinema. N'umwe w'abantu bivugwa yuko ngo yari yaragiye yigisha abantu benshi cyane batandukanye ku bijyanye no gukunda ndetse no kuba bakinjira muri uyu mwuga wo gukora filime cyangwa se no kuzikina. Rero aritabarukiye cyangwa se arigendeye ni inkuru y'incamugongo ku banyarwanda muri rusange, ni inkuru y'incamugongo mu gice cy'imyidagaduro, ariko ni inkuru y'incamugongo kuri ekipe ngari cyangwa se umuryango mugari wa Papa Sava. Abo bakinanye, abo yigishaga ndetse n'abumvaga bazaza gukina muri iyi filime kubera uburyo uyu mugore yagaragazaga ubuhanga buri hejuru. Buri wese rero ku rukuta rwe rwa WhatsApp yashyizeho ati uruhukire mu mahoro. Akaba kandi n'umwe mu byamamare bikomeje kugenda bisanga ibindi byamamare byagiye bitambuka muri uru rugendo rw'ubuzima tuba turi kugenda mu bihe bitandukanye. Icyakora ni inkuru zigiye kuzumva ndetse no kuzisobanura. Abenshi bagize ubwoba kanacika igikuba kuko bari kwibuka yuko bakinanaga, uwo basetsaga, uwo bahaga ibitekerezo bituma filime yabo ikundwa ku gipimo kiri hejuru batazongera kumubona ukundi. Gusa niko bigenda nyine. Ubwo reka tumureke Imana imwakire mu bayo, abasigaye mukomere. Sosiyete nyarwanda mukomere muri rusange, dore yuko aba bantu bikimenya bose iyo batabarutse ubuzima buragorana cyane cyangwa se hari nabo bitera kugenda bitakariza icyizere cy'ubuzima cyangwa se kumva yuko ibihe byabo bigiye guhita biba bibi. Amakuru yacu reka tuyasubikire aha ngaha kandi abashimiye cyane gukomeza kubana natwe muri aya makuru yacu. Andi makuru ndetse n'ibiganiro bikomeza gutambuka kuri Kigali News araza kuza ukurikiye. Imana ikomeze kubarinda no kubishimira, turabakunda.